Nibwirire abamaze kubona ibyatsi abari gusangira babwire ngo muryoherwe. Hanyuma basaba ikintu kimwe, tuza gufatikanya mu mpande zombi. Buriya abasaza baramukanya hariya, nizere ko bari baserukiye impande zombi kandi mwabatumye mubizeye. Twabaye umwe rero, ndagira ngo ibyishimo byacu bize guhuriza hamwe, maze uko tuziranye n'uko twagendanye akanyamuneza twibitseho, ubona yicaranye rwose n'utishimye agerageze kubimusiga kugira ngo bagirane injyana imwe, igitaramo cyacu kize kuba kibereye. Reka nisabire rero umubyeyi Dieudonné ataramane na mugenzi we. Muvandimwe kandi inshuti byinshi turakabyara, mpagaze ndi intumwa y'umuryango ngira ngo mugezeho intashyo y'umuryango Prodazi, kandi bashimira uburyo mwatwakiriye hano. Tubashimira ibyicaro byiza ndagira uko bisa n'amazimano meza ya ngingo y'iwacu, za zindi zihira mu nda ziryohera na za zindi natwe twenge iwacu. Ngushimire n'isengesho mwazamuye, kandi iryo sengesho numvise rikubiwemo byose. Twasaba Imana ko ibana natwe kandi iduha umugisha, kandi ni ukuri twabyinshi. Buri muntu niwe izina niwe muntu ni byinshi nyine, kuko Kristo ahari akora imirimo ikomeye yabaye umugisha. Natwe ibyo bitumye twaje aha ngaha, Imana ikomeze ibagire neza. Ariko kuko uri umutware, mbere yuko ngezaho ijambo unyemerere mbaze nguture. Reka nsabe umwana wanjye ateye intambwe aze angezeho anamubwira ngo nguture umutware mwiza. Nshuti ya Data, mbone kubwira ijambo ry'umuryango. Ni ya yindi nyigo, ni ya yindi y'iwanyu n'iwacu, muri ya Masaka namwe usiye ko abazungu bayise ngo ni pure heaven. Ntabwo turaza mu ijuru, simubwira ngo byinshi ajye mu ijuru, aracyacapa ingiri, ahubwo ubutumwa namara kubwiriza mu isi yose abone kujya mu ijuru. Ariko ngo wakanyoye wagira ibineza neza ku buryo avuga ijambo ry'Imana na morale nyinshi cyane, amavuta akiyongera, Imana iguhe umugisha uyakire mubyeyi. Yakoze ituro ryiza mutubejeje, munyemerere rero bagezeho ijambo rwose nta kibazo. Mubyeyi byinshi bakabyara kandi bakabyara uzagije zahari mubyara muheke mutunga mutunganirwe kandi murabikwiriye. Sibyo uyu munsi sibishyashya, kuva na kera na kare abanyarwanda barakundana, bahana inka, bagahana abageni, baratarama, bagagabirana, bakitakumba misango, bakanezerwa. Nakubwira iki muvandimwe rero? Nje rero gusubukura amagambo twavuganye imiryango yacu yombi, akomeza rwa rukundo dusanganywe, twarazwe na Kristo, turagwa n'abakurambere ari bo basogokuru n'abasogokuruza bacu. Mu minsi ishize nk'uko ubizi
nigeze kubikubwira umuryango wacu warateranye neko ngari nyuma magambo twumvise meza harimo ijambo ry'umwana wacu bagurukije ijambo tugera ko yakuze atubwira yuko ageze mu gihe cyo kurushinga igihe tukibaza imiryango y'inshuti n'abavandimwe aho tuzajya kumusabira umugeni atubwira yuko mu nzira y'ivugabutumwa yaje kumenyana n'umukobwa wawe utagira uko asa nuko aramubenguka aramushima abitubwiye nuko mu mashyi ahubwo impundu turishima turanezerwa kuko iyo biba bya kera natwe umuryango wawe niwe twarwihitamo kuko tubazi ukunda Imana muri imfura kandi gusa nazo bityo muvandimwe rero ikituzanye ntabwo ari ikindi ni ukugira ngo dushyigikire abana bacu uwo navugaga Imana yakiza divin uno muhungu wanjye wakunze umukobwa wanze uko abakobwa bawe bose ni beza bitwa ba beza ariko ubeza umwiza ubaruta bose uwo navugaga Ivanes kera yagiraga akazina akabyiniro kitwa Fatu uwo ni we bose watumye uyu munsi tuzinduka kare tugera mu rugo rwawe aba rero ngushimiye twabwiye mu rugo twasenze kandi numvise namwe mwadusengeye mutuvuga yuko Imana yaduhaye umugisha kandi ngo Imana yaduhaye umugisha navuga iki Imana ikinguye ntawukinga mbaye mushimiye icyifuzo cyacu cyiza wakiriye kandi n'igitekerezo cyiza tugiye kwakira Imana igomba umugisha umumera amashyi yego mushinga ntahe muri ngoma byo ntagara umuryango wa Brutazi wakoze ijambo ryiza watumwe n'uwo muryango w'inshuti yacu Brutazi nk'uko bivuze utera ibibutsi bakabyara byinshi uti utubona duhagaze ahangaha njyewe njyewe ngiye dore ntagara umuryango wa Proteini n'izi ntore twagendanye uti nta kindi cyatugeje mu rugo rwanyu nta kindi cyatuzanye uti twajanye n'ijambo ry'urukundo turukundo n'urwo rwatuzanye uti hambere ahangaha umwana wacu ari mwivuga butumwa uti yahuye n'umwana wawe uti umwana mwiza uda mwiza uti aramukunda aramubenguka uti hanyuma arabitubwira ko twazaza kwa byinshi tukaza kumusabira uti none tubona turi ahangaha twese uti njyewe ndiye ndagaje imbere izi ntore zose ziri aha uti nta kindi gituzanye uti ni ukuza gusaba uwo mukobwa mwiza uti kera bamwitaga Fatu uti basigaye yitwa Vanessa uti ni uwo niwe watuzanye uti cyane cyane ko twahuriye mu ivuga butumwa yahuriye mu ivuga butumwa n'umwana wacu mwira nuko wavuze ndiye nibyo muvandimwe yego ni ukuri turabishimye uburyo urukundo na bibiliya niko izivuga ngo urukundo ni rwiza ruza rugira neza ngo nta kibi rukora urukundo uburyo ni ruzima urukundo iyo umuntu akubwiye ngo azanywe n'urukundo aba azanywe n'ikintu cyiza cyane tumaze kumva iyo nkuru umwana wacu yitugejejeho zaratunejeje cyane cyane ko tuzi umuryango wanyu ari umuryango mwiza atari ubwa mbere atari ubwa nyuma nuza gusaba umugeni muri uru rugo rwa byinshi burya rero twebwe nk'uko wari ubivuze uti twasigaye n'abakurambere ubu byinshi wabona uhagaze ahangaha ni nk'ubu ijana na rimwe hejuru bazinshi baramanuka bazinshi baramanuka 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 none dore tugeze kuri twebwe uhabwa duhagaze imbere yawe uwo murage mwiza iryo sezerano ryiza tubifite byinshi nyiramaze gusaza aratubwira ati bana banjye nimwabona abana bo kwambura ingoma bageze ahangaha uti muzabakire neza nta kibazo bagira ni inshuti magara uti duhanira duhana n'abageni uti twavurura tugatumirana uti yewe n'igihe dutewe twaratabaranaga si ibyo kumwita kibaho amahoro yabaye n'umutekano usesuye uti abo ni inshuti zacu magara muzabakire ibyo bazabasaba nibyo bazababwira ngo icyo mudafite ari cyo muzabira
ariko ibyo bazababwira bihari rwose muzabakire mubiyegereze. Rero inshuti yanjye muri Ngoma, ntabwo dutinda mu magambo ngo tuturukira hirya mu byo kw'abasaza ba kera wanabirangije wahise uvuga amazina y'umukobwa utubwire nawe umuhungu waje gusabira uri pastori koko bandi batubwiye. Yego gusa ndagira ngo nisegure gatoya, uwo mwana ndaza kubaza ahangaha ntabwo mpita nkubwira ngo ye umugeni we ntabwo twamukwima ko twasezeranye ibyo imvura zisezeranye niwe nzazihunga. Gusa ndi gihungenge uno munsi yaba akiri ahandi cyangwa ariko kuba mu rugo rwo arurimo ntabwo mbwira ngo ntabamo abamo, ariko ikibazo ni ukumenya ko uno munsi ubundi bari tuvugana ahari. Reka rero nitonde mbaze turebe ba nyirasenge na ba se babo na basaza biwe maze batubwire neza mu by'ukuri. Erega ntabwo naje gutebutsa, naje gusaba umunsi uyu nguyu wagize neza ko baje umunsi mwiza baje tukiteguye, umwana arahari. Ariko nanone mbere y'uko tukwemerera abantu bose muri aho ngaho abo mpaye ijisho mw'amaso ndabona bose ari imfura, ndabona ari imfura, ndabona musa neza, ndabona yagenda n'abantu beza kandi yase nk'uko bivuze mu by'ukuri umunsi nk'uyu nguyu uyu mukobwa rwose waje gusaba ugomba kugenda umutwaye, tugomba kumuguheza. Ukamutwara uri byinshi rwose, wakomera amashyi. Ariko ndacyabaza utagira ngo nihuta cyane, tubaze dusesengure neza burya ibintu bigende ku murongo. Nyirasenge we yabirangije avuze neza ati umwana arahari, ariko nagira mbaze n'ubundi n'aba twicaranye ahangaha, ese abo bose mwagendanye ntawo ufite ikosa muri uyu muryango wacu wa byinshi? Nta nenge tugira, banzeke gusubiza si wowe nabashije. Yesu yaratwejeje imbabazi ndazizi, keretse abavumbyi gusa nibo dufite b'abanyabyaha, ariko twebwe nta banyabyaha. Ninda gatoya tubaze abona nimbaje bari batarambu batarasubiza, numve nimba hari uwagira icyo avuga, ariko nanjye ubwanyu uhagaze ko nabona icyo uza kuvuga. Banzeke babambere banze bavuge. Ndabona dusanzwe dusabana nta kibazo bafite rwose. Abona abapastori ku rwego rwanjye kandi batarya rusa. Reka rero njye kubwira bitari izi kinyuma. Ndimo ndavuga nkabona Salomo ko arareba hasi, ngiye kubikubwira iziwe rero. Nari nagize nti ubwo abapastori be ntabyo azi rwose. Uwo Salomo twiganye muri Yerika, dore ko iwanyu mwakize imbere y'iwacu we yari afite ivatiri yamujyanaga ku ishuri, duhagaze hariya dutega kandi badufite ikizamini, imvura ihaye igwa, Salomo araza rwose turuma aranatubona aratuzi twicaraga ku ntebe hafi yiwe, turamuhagarika tujya gukora egizame aranga aradutambuka aragenda, turanyagirwa serivisi zose ziracika. Uzi ko twageze kuri Yerika tugasanga baragiye gukora ikizami, none Salomo murazanye ngo aje gusaba umugeni hano? Niyisobanure tuvuge icyo kizami gitsinda, hanyuma umugeni we biraza kuzahanira. Murakoze cyane, bakomera abashyi imbere na mbere. Ibyo uvuze rwose bya Salomo nibyo, ariko Salomo burya imodoka yari ifite ikibazo cya feri, atinya kumushyiramo kugira ngo mutaza gupfana. Aravuga ati byinshi rwose n'umuvandimwe, kandi nzi ko mutezeho byinshi cyane, reka ahubwo njyemo ngende nyikora gusa. Ariko icyo yakoze yaragiye ajya gupfukamara gusengera, ikimenyimenyi ni uko waje kurangiza amashuri kandi uyarangiza neza. Imana ishimwe kandi iguhe umugisha. Ariko pasi bari kureka kimvugire, wenda warangije, reka ndeke niko bimeze. Imvura ingana na se umugeni we, umugeni turamukwemereye.
ariko rero nagira nongereho umugeni tuzatumutanga ariko ingwano zongera nizawe ingwano barazije tugira abageni bakoka nagira ngo nkubaze nimba tugukosha cyangwa nimba dukwera wenyine bisubirize muri icyo kibazo maze tubone gukomeza icyo muhitamo nicyo dukora ni mucanira mukadukosha turabakwira kandi niko musanzwe mubigenza barakoze abasaza arimo bambera amashyi numva igitaramo kirimbanyije baganira neza n'abarahita amateka yabo no gusubukura ibyo baherukaniraho utarabisize ntiyabisanze ariko rero Pastor Dieudonné na mugenzi we basuhuzanya abagabo babiri bajyanye urubanza bagiye kurutura umuntu noneho hari mu giturage bacana umuriro w'inkwi umwe uwo bagiye gutura urubanza abwira mugenzi ati hagira uwatsa muziko umwe yunamye kwatsa muziko undi amuha ruswa agize ati wawe ndi wunamutse uwawe bagiye kuburana yazi ko ari ufite ingingo aratsindwa aravuga ati ariko ubanza byapfiriye mu matsa igihe nunamye natsa ni buriya nicyo gihe werekanye ikimenyetso abariho bipfira n'igihe wari ufite ingingo abari bicaye ngo mwabonye pasiteri na byinshi basangira siho byapfiriye byinshi ko afite ubwira cyane ari kuvuga ibintu bikihuta rwose sinzi ukuntu nahuze ariko mba nabitahuye ariko byinshi ni byinshi nyine agize icyaha umurega iyo asigarana ugize icyaha umurega aragisibanganyije ese mwene pasiteri mwene Dieudonné ko yanze gutwara byinshi ngo badapfana buri mugira biyahuza iwe yari yahuye kugira ngo ajye gupfa wenyine yarajyanye kugira ngo abanze ayikoreshe imbere bityo itaza gukora akisida abapfane bombi gukora byazaga nyuma yagezeyo ariko urumva ko yanze kumufata ngo badapfana kandi muri kwa kudapfana rero nabitekereje ndetse ko hatagiye utubwira ko muri abakizwa abiyahuzi bazamo bati bazanye n'aba bavumba n'abavumbyi ariko rero nibyo nabivuze ati mukirana muvukana mutamba neza mukurikirana mwerekana ibyobo musangira munasabana mu by'ukuri byinshi na Dieudonné baraziranye abicaye reka tubahe amashyi tubashyigikire bakomeza tugeze ikiganiro cyiza mubyeyi rero umwanya uracyari uwawe ijambo ni rirya bagendanye interuro ni yayindi ndabizi ko muri kumwe n'abasheshe akanguhe mukomeze mugirane inama reka ujejuru ukomeze utarabane na mugenzi wawe murakoze mubyeyi byinshi unyemerere umuryango wanjye babanze bakumira amashyi menshi cyane n'impundu z'iwacu bavigeregere pamoja Lubumbashi Ufaransa yigeze kujya gusaba umukobwa wacu nyuma basaza barambwiye ati umukobwa yarashingiwe yaragiye baramutanze ati nakanaka arahari umukobwa w'umukongomani kazagarara mu idisha ati niko apa niko apa ajyishi nawe yatinda mu nzira yari kuvuga niko apa ariko nyemerere ngushimire mubyeyi mwiza nshuti yacu turanezerewe cyane ariko pasa ndi izindi shingiyo oya ya indi yira mu nda w'umuntu yeah, araryoshye cyane yira mu nda asigaye nshuti ya data ucanire rwose ngo dukoshe tukwere turabatunzi nta za kijyambere tujya twiba tugirize iwacu kandi rwose inka turazifite twaje twiteguye tuzi ko uri umutunzi ukomeye cyane kandi muri abanyabyinshi hasigaye dukoshe tuba turagukwiye imana iguhe umugisha mumpere umusaza amashyi rwose asubira mu cyicaro reka rero umukoshe wari uvuze neza nari mbarize urambwiye ngo ni ubutunzi ndashaka rero hano iwacu turebwe iwacu kwa zinshi tuza duteye ubujugujugu ariko sinkugora cyane kuko waje wasenze cyane ndashaka umunani mwiza umunani ni nyamunani
inka z'amariza zine zihatse umumana n'inyana z'amashashi enye zararanye imfizi mahebe ngizo rero inkwera urakoze bakomera amashyi rwose nari nsanzwe mbizi ko ariko mubigenza kandi si n'ubwa mbere ahubwo icyo namusabaga ni uko washaka abatahira bawe ndabizi ko bazi nka bagende bazihitemo rwose umutwe ngo yaguze radiyo hariya Nyarugenge atuye Ishirongi arayizamukana mugoroba agiye kugera Ishirongi arayifungura none hashira muri FM yumva ngo iyi ni radiyo Rwanda ivugira I Kigali ayisubiza mu ikarito yirukanka no muri botique ati ko naguze yanjye ibaye y'u Rwanda iti aza kuyigaya izakijyambere byinshi ntumfe kuzakira dore haza kuzamo izagira inka kandi izagira inka ntibaza bazikosha batarazitura ugasanga kibaye kibazo ndabona aba bashumba beza bazanye n'akamuneza ndumva reka batubwire uko basanze inka zageze mu zindi Murakoze kumbwira ngo nk'umuveterineri wabitojwe w'umwuga tuvuye ku kiraro cyacu inka rwose zavuna ingoma Dieudonné zahageze zirahari inka nziza za nka enye z'amariza zirahari nanetse habongeraho n'izindi ebyiri z'amashashi meza zihaka n'izindi zaziherekeje n'izindi zibiri rwose bafuna nziza kandi z'amanyarwanda niko oya mubyeyi rero Dieudonné karame mvade mwi icyo byinshi atatahuye neza bisa birasabirana yewe bizavureje ngo ndabyumva ntabwo ari ugusa gusa no kubana rwose numva muhurije mu gitaramo kimwe mu kirambi cyiza muberewe murasa neza reka mbibashimire kuko uvuze wese aravuga ryijyana umubyeyi byinshi ati umunani ni umunani wuzuye n'ibyiciro ndetse azicamo ibyiciro bibiri umusaza mbona ngoma ati ibyo byo naje mbizi si kujya ahantu uzi nuko bakwakira n'icyo uri buvuge bakacyemera ariko rero mu izina rya gipasitori hamwe n'abo bagendanye abakirisitu bagenzi be kwa porote twigeze kubana mu gitondo cya kare hari igitabo yifashishaga cyo muri Matayo 7:7 kivuga ngo usaba araha gushaka kamwe menya n'icyo wazindutse ureba mbona ukuri wumva se aba byinshi tugira impano nyinshi ariko iyo kwerekwa ntizidutakoba tudatubona vuba cyane reka rero nanone ugira impano nyinshi tugira impano nyinshi hari izo dushishoza ariko iyo kwerekwa yirizana pe inka ya tatu y'abinyabutare ngo ayisumbuye bavugana impano yo kwerekwa turayigira reka umubyeyi rero byinshi nanone akomeze aganire na mugenzi we amushimire umunani cyangwa se niba yisubira sinzi uko yaramutse reka abitugeze urakoze muri ngo karame karame nabibonye kari yewe uwo murongo wose wuzuye abapaso ba Kalisa nabo nabibonye mu bakati nabibonye urabibonye rwose twasenze nabibonye rwose umunani wawe rero kwa byinshi twawemeye rero nk'uko nari mbivuze ntabwo mbaza nk'abagiye b'amadini yandi mbese niwe waje wisabira ndabizi ko utaje kwisabira urashaje nagira rero ngo umurike bene byinshi umwana wawe waje gusaba umugeni hano iwacu tumurike aze adusuhuze tumurebe tumubiye urakoze
umuvandimwe kandi inshuti ibyo nsabye se nakwimiye iki ukabyara wowe wampaye byose reka mbanze nongere ngushimire ariko babanze bakumpera amashyi n'impundu z'iwacu nyinshi bayo rwose ndabona abasore barakureza ku benye abasore bakwa shukri rero ya data kubona ukubana kandi gushima ni umuco mwiza unyemerere nongere ngushimire kubona ufasha ukabyara we washaka kwisogongera we yumve ko yayitinye ngo kuko yitwa heveni yagize ngo arahita ajya mu ijuru ntabwo ajya mu ijuru munsi abaza ko baza kuvuga ubutumwa isi yose igakizwa ariko ntiwagenda ko ari weza gusuka ku isi ariko ugenda mu gihe cy'imana wagenda ugasiga ibyiza nk'ibigiye koko ntiwongere ukagara ijuru niba ryiza cyane rwose sinzi ngo hari umukomedi wo muri Tanzania yavugaga kuri ba bana ba ambasadazi bagiye kuririmba kubona ngo kwe turi mbinguni ngo turashaka kujyayo uyu munsi ngo bakora agisida bahita bagenda natwe rero iwacu uri mu ijuru kandi tuzajyayo uyu munsi bagera turangize kuba ubutumwa asigaye n'uyumva ukumva atari ya ntango y'iwanyu ubuzima bwiza n'ubw'abana bacu wayoneri bacu ni bimwe bakumera amashyi menshi cyane nk'uko rero wabisabye ntabwo ari njye bimaze imyaka 20 hafi 3 ahubwo hari umusore wanjye aguruka bakurebesha abandi basore bakubone n'inshuti zawe muze musuhuze umusaza rubanguzankwaya rwankubito umusore w'igikundiro aramwegukanye amubonye amushaka nanjye mudakikwa wa Rwatangabo ante amatsiko azambwira uko yahabonye nanjye ngereyo rero bagihagaze mu mfashe bene byinshi badufashe kwakira umukwe mukuru mwiza usa n'iwabo ugira iwabo watambukaga Victoria hariya tugihunga uwo fati natunze mu rugo ni mu mfashe bumwakira umwanya ndagira ngo rero tuze kumara abantu amatsiko bisi iyo bita pare mu zindi mvugo akaba yiyicariye naraye mu gitaramo nasaraye reka rero mfashe uhuze iyi miryango wisuhuze mu cyubahiro cyawe maze wicare nkwibwirire uko fata iya ntuma urakoze icyara muri icyo cyicaro cyiza kikubereye muri ako gatebe kabereye uyu munsi umukunzi wawe fato yumvaga mugeze ku marembo meza aho mwateraga intambwe mudusanga
yaragifite abana batoya n'umutoza muri uru rugo atoza gucunda atoza gutereka atoza gutegura yewe ndetse no gukamisha arambwira ati mu gihe ngihuze umukunzi wanje ataje kugira icyo atekereza ko naba namutereranye mu cyicaro ubushize uri hano narakubonye ngo nurishimye cyane uraseka uno munsi userutse navuze tese bitewe nuko atamubonye agitunguka ku marembo ariko yandumye ngo nkwakire kandi nkubwire ko agukunda kubwire ko uturirimbo twavuze aha twose n'impundu n'ibindi byose ari ibyawe arambwira ngo hamwe n'irungu ritaza kuguherana cyangwa se rikaba ryagutera ikirungurira urwo n'uruhimbi rwawe uze kwihitiramo icyo wumva ubu giteraho udusakuzo ube witurije ari gutegura abana narangiza urabona hageze mumumpera amashyi mubyeyi kandi inshuti unyemere nongere ngusabe divin akunda kunezerwa kandi araseka cyane ariko urabona ntaranezerwa cyane impamvu si iyindi ni uko yicaye wenyine ukabyara we nzi ko Fatu yakuze wanyemereye wenda kaza akansuza ariko akicarana iruhande rwa mugenzi we urakoze Imana igomukisha rero twinjire nanone mu ndi mwanya aho Vive agiye kutwakirira inshuti yakunze muri uyu muryango bajya baca umugani bakavuga ngo iyanze kuzimira yatoye iyayo mu kanya ubwo yari yicaye hariya mubona atishimye adasusurutse hari icyaburaga reka ahagurukeho gatoya atere intambwe za gitoro yigire hino n'ibwiriza Manirakize rero reka mbere kukuntu ari kugenda azamuka mu minota rwose ntazahiri guca Manirakize yicaye muri iriya ntebe umusaza Diodone yamwitaga umwana noneho byinshi amusabye aramuzamura mu ntera ati ndashaka kunyereka umusore wawe wumva ko akuze yaje gusuza kwa byinshi ari umusore tumutambukije tumwiyetse ndiretse icyicaro kimubereye hariya giteguwe n'umukunzi we yakunze muri uru rugo yari yicaye ari umusore ubwo ateye intambwe za gitore rero asatira gusanga uwo yakunze muri uru rugo uwo yahisemo mu benshi ubu agiye kwitwa irindi zina warimenye ugiye kwitwa umugabo kandi ubu byarangiye uhinduye sitati reka duhane amashyi maze abatangi ba neza bakomeze baduha akaririmbo ka bucece rwose uriya rwose niyakongera amashyi reka rero Manirakize yirebere muri ka karabo keza gatatswemo n'umubavu maze ahisemo mu ntoki eshanu z'umukunzi we harimo urutoki rwitwa musumba zose ndabona rwose rwagaragaye imbere cyane nk'uko umukunzi we yagaragaye mu benshi bo kwa byinshi maze Vanessa nawe ati
watambukaga gitore numva imirindari yawe amashi menshi rwose murabona ko ari kubikora neza mwihera ko kandi keza abe agafashe ndabona utavuze ariko iyo jambo ko warivuze ko ukaburisize reka rero yongere bamwakire hariya Vanessa nawe ati Pasteur Mbamane shimire pasteur rwose wabanje ijambo mu gitondo Bigenze neza numvaga ngiye nko kubabara tubuze umuriro kugira ngo twakire abasore bacu beza ndabona Vanessa yaragiye kwitura mugenzi we atereka nkwihera impano mu mihigo wahigaga ko niwakirwa muri uru rugo ukambera inshuti ukambera umutware ye mu bitaramo by'iwacu wazaga mwiyereko Vane wakiriye Dive ariko hari icyo wamwimye abura seka reka rero muhindukire umwereko umuryango wa byinshi ubabwire ati yari inkuru yabaye impamo mufate mu kuboko rwose muhindukire urakoze reka bagukinguruke bagenzi bawe maze mwe mwitonze bahaguruke witonde muhagarara naho ugira bahaguruke ndabona sinzi niba amashusho agaragara neza bagomba mu byicaro cyangwa niba batambuka bagahagarara hino kugira ngo bihagarare neza isubire inyuma gato maze Vanessa kuri imbere akwereka ababyeyi ahatindu hatindi ndagira ngo muzamuke rwose musuhuza ababyeyi abicaye rero aya maboko ndabona atabajyaho mwese ngo abasuhuze ariko amashyi yanyu aratwakira tukishima yego ndabona bari kubikora neza rwose bari kubikora neza barakoze barakoze reka basubire hepfo rero Vanessa nanone atwerekeye ababyeyi maze Manirakiza abagezeho impano yabateguriye ndagira ngo bahagarare imbere y'ababyeyi baze kubaha impano reka bamubanze ingofero egera egera bamubanze ingofero ati mubyeyi wabyaye ugaheka uwo nakunze mu benshi bo kwa byinshi reka twihere ingofero y'icyubahiro maze nimara kukubera abakumbura amashyi ndagira ngo mukore kuri iyo nkoni mwembi Vanessa na Manirakiza Vanessa na Manirakiza ndagira ngo mwegere iriya nkoni muyikoreho uyikoreho iyo ni inkoni y'icyubahiro muhaye umusaza inkoni imuhesha umugisha maze akayivugiraho ifuhe ryiza reka bamuhe nanone ka gaseke kabitse inkongoro n'ingobyi ati mubyeyi wabyaye ugaheka ndabizi ko wareraga uyu munsi wawifurizaga umwana wawe ariwe nakunze mu benshi bo kwa byinshi ako gaseke nabwo gasubiza inyuma ndabona muri kwihuta mpambika ingofero y'icyubahiro maze abo mwagendanye bakumbwirire kuberewe bakumbera amashini mpundu zakira impano y'umwana wawe ati nkwihere nanone ya nkoni nziza itariye kwicunga inkoni y'icyubahiro inkoni iranga ubuyobozi bw'umuryango babimbwiye kera ko ari wowe usanzwe uyoboye umuryango nanjye unyemerera kunshira mu gitabo cy'abato reka nzakubera amaboko maze gusoromeho umugisha reka bamuhe ka gaseke nanone k'inkongoro n'ingobyi ati nawe mubyeyi mwiza wabyaye ugaheka ugatoza umuco wa gitore uwo nahisemo mu benshi bo kwa Prote umwiza usa n'iwabo umwiza ugira iwabo reka bakuyo bakumera amashyi bagushimira kuko iyo mpano nanone uyakiriye mu cyubahiro reka mwisubirire mu cyicaro babyeyi maze sinzi niba hari izindi mpano ziteguye ntibazimbwiye n'umusaza Leonard
bigire hino bigire hino bogere baramutse abana bacu babakore mu biganza abahesha umugisha maze abana babiture mwanyeretse ndetse mukanabintoza ati nongere mfatanye n'umutware naje kubereka tubahe impano nziza ibereye eko bakore mu biganza abahesha umugisha maze bafuhire n'ifuhe ryiza rya kibyeyi bwa burere bakuziho bakomeze babo gusangeho reka nanone bafatanye impano nziza ati nyogokuru amateka twayavuga ntitwayarangiza reka tugushimire wanyigishe byinshi wantoje byinshi wambwiye byinshi birenze ibyo maze kubona ndizera neza ko nibizaza nyuma bizaza mbizi nkanabyitegura kubyitwaramo neza mubambira amashyi bihuta hariho rero intore zibagaragiye nanone abo bagendanye nabo reka nabo bakomeze ibyicaro byabo birahari reka babanze bashike hari icyancitseho ndongera mbagarure gato reka mutambuke mukinguruke aricyo nibagiwe gatoya reka nsabe Vanessa na mugenzi we batambuke harakoze ndagira ngo Vanessa yigire hino atwakirira umubyeyi ndagira ngo icyo chance Vanessa ugifatishe yombi mama maze utambuke nk'uwabitojwe nugera imbere y'umubyeyi umubwirire ijambo ryo kumumara inyota akwakirira icyansi yishimye mwamumbereye amashyi Vanessa ko azi kugabura reka nawe ufate ako kadete kandi gakurikiyeho Vanessa niwe usangira n'umusaza wegere umusaza muhana ubuzima bwiza umubwire tushira inyota mubyeyi mubampera amashyi basubira mu cyicaro cyabo Vanessa na Manirakiza reka nisabira b'inyuma mube mwicare bare na marene mbashimire maze mureke kwicara mwebwe ma ni wowe nyiri rugo reka uri guforoma maze nawe ukaba ari wowe wicara mbere kuratoza bare reka nkwibarize bakiza gutegura uzi ikinyarwanda cyo gutsinda burakize gutsinda ni igihe Vanessa yasanga sebukwe hariya yitwa Rwamakombe ntabwo yazajya avuga igikombe azaza gihindura mu mateka y'ikinyarwanda akita igisahani ibyo agirwe mutoza nasanga bagira bukwe hariya hari abitwa bagira nkoni azaza afata agakoni agiye nk'ugucaho umwana azaza abwira mugenzi we gitsingiriza ko kitwaza mubampera amashyi pare n'amarene bicare nasabye abatwakirira abageni sinzi impamvu mutayihuse urakoze kubinyemerera iyo nkoni rero yagitware witwaje nibayigufasha icyo cyansi watoye mbere uraza kugitanga si icyawe oya uretse nagize ngo wamwakiriye mu icyo cyansi ariwe ugifata wongere wihine nawe utore icyo kindi aricyo kibi cyawe yego ndasaba rero ko Vanessa ahindukira akakureba mu maso ahindukira arakoze uriya mubyeyi azi gutarama ndasaba ko Manirakiza ahindukira ikirahuri kirafatwa n'ukuboko kumwe ukundi aho gutwara n'aho gushira niho ntazi
ndabizi neza kubizi arakoze rwose ni mu mpera amashimi urabona ko abikoze neza abikoze neza Vanessa ati akibokaje babo bamugarura reka guhiture inshuti yanjye uhereke ibyiza byo kwa byinshi ubisagire n'imiryango yaduteye kwishimana oya icyo kirahuri kirava muri uko kuboko urabona iyo foto yazagaragara kari hisha ifate mu kuboko ko hino kugira ngo ifoto naize kugaragara neza urakoze kubikora neza amashimeshi rwose mwe kugeha ayo mashinduga reka pare n'amarere bahaguruke basangire n'abana babo bahana ubuzima bwiza urugo rugo ya murafata muhana ubuzima bwiza mwubaka akazu hagati y'abageni gakomere rwose kabe gafite fondasiyo n'umucinyiro n'igisenge mwabibonye mubampera amashi rwose hanyuma reka mwisangize rero mutere musa bagafata agafoto keza ende yari ayo tebikomeza gutemera aho mbere wicogora rwose Shokere bike umunwanga w'urugi zigakomeza umuka nizihana urugere zigatwika ingari y'igakoni bagatinya ntibakaba zabaye inkuba zeza zisuzugura inkuru zamwe n'urusizi isumba iyindi mitwe n'amariza ya musinga zisanganirwa n'ingoma baririmba ingabo nziza zigakundirwa n'imihigo zuhira mu ruganda zongera muri rugendo icurango z'urugurizo zibana n'umugabo witiriwe nyarubugo nyarakikaga karagira birembo ribyara impeta muri rugabo rwunge kwa rwizihiranga barangamenyereza rwe nka rugina abantu guharamye ibiho barahebera kubirana abaje kutura uyu muhizi bazana kubira abaje bazisanga ubutabire n'ibindi n'abaraje baravuga ati okanye impundu Karame kabiri nyakugira imana
ariko mu mpondereze kuvumbya batari ntago narumwikoreze nta nubwo nashingira mushiki wanjye ngo ndangiza na nikorere mpondera nkwikoreze njya kugira imana dore kuri umutabara muhangana na kuvumbye urakabya nacyo mbonye n'abatashobora kuzikorera kandi zitwara inzira iri imbere bavuga ko imbago zigira umurima ariko nakomeje kureba amaso hakurya no hakuno yenda kunsaba muze kunsaba nimero za telefoni imitobe niyanjye ntago nanjye ndaza kwishyira imbere imbavu urakabya namubyaje bwacuta tubyaze reka uyu munsi Vanessa atubanzirize atwakirira imiryango hamwe na Dive imiryango ndagira ngo mutubanzirize hamwe na mwagenda nyimuze babakire hanyuma dusangize imiryango
abavandimwe muri ngoma yego nagira ngo n'ubundi ngushimire mu izina ry'umuryango wa byinshi bambaye iri jambo kugira ngo mbashe kuhagararira ndashimira umuryango userukiye wa prote nawe mwagendanye ndashima umukwe mwiza uduhaye muri uru rugo rwacu rwa byinshi nkabangira n'ubundi nk'uko bakomeje babikora reka nsabe neza ishira ubundi dukomeze duhenze uriya mukwe wacu amashyi menshi mumfashe urakoze rero nicyo nagira ngo mubwire ko twishimye kandi birasa neza bimeze neza birabereye urakoze urakoze neza kandi urakoze cyane muvandimwe ni ukuri nk'uko nigeze kubikubwira umunezero wacu ni mwinshi cyane kandi turacyakomeza kugushima no kugushimira nigeze gutangira mubwira ko ni intumwa y'umuryango wanjye ari umuryango Protazi sinzi mwibutse nzi ko ayo mateka uyazi ubwa Musinga ahura n'umupadiri ahuye nawe aramubwira ati se ukora iki ati ni intumwa ati imyaka yose umaze muri iki gihugu utarasubiyeyo kugira ngo usoze ubutumwa uyu munsi ubaye intumwa mbi muvandimwe rero byinshi unyemerere simbe intumwa mbi usezerewe umwe twadukoreye twacu n'aya macumu yanjye asigaye njye kuvuga inkuru nziza njye gushima uburyo mwatwakiriye gushimire umuryango wanjye cyane ko mbona amasaha agiye kandi binyemereye ndarushaho kunezerwa imana igumugisha reka umufate mu kuboko mama maze umutambagize umwereka amarembo yo kwa byinshi umwereka naho byinshi agabanira n'abandi maze umugeze mu kirambi aho musanga hateguye neza bya gitore ejo rwose mwongere mu bampera amashyi rwose abadafite imbuto mu ntoki mudufashe